Ubutumwa twageneraga abanyarwanda nuko nk'ibisanzwe turabatekerezaho biturutse ku murasire. Umurasire mwiza ubuzima buhebuje ubundi niyo ntego yacu. Mu rugendo rero twagendagamo rwose twabagezagaho ibikoresho turimo kuba hano ubundi. Muri ibyo ngibyo cy'umwihariko twabahaga mbivuga cyane cyane Abanyakigali n'ahandi mu ntara, cyane cyane za ntara zirimo amahoteli, zirimo amashuri, zirimo ibindi bigo bikomeye, no kubaha ibyuma bishyushya amazi watahita kugira ngo abantu bakara butuzi dushyushya panu dukonje, kandi iyo dushyushye tuba dusukuye. Ibyo rero turabibaha kuri promosiyo, kandi noneho bikaba byemewe yuko umuntu yakwishyura mu byiciro. Nicyo twari dufite cya mbere twababwiraga. Icya kabiri twababwiraga ni uko twabazaniye amatara yo ku bipangu, security light zo ku bipangu, ku marembo, bibafasha kugira ngo ahantu habo habone kandi bakoresha izuba gusa. Nta kuvuga ngo hari icyo bahomba rwose, izuba turarifite ni iry'ubuntu. Ikindi rero ni uko noneho twazamuye sisiteme y'umurasire. Ni ukuvuga ubu ngubu umurasire warazamutse, kuva ku gucanira urugo rumwe ukaba wacanira ikigo, wacanira uruganda, wacanira ibitaro. Ni ukuva kuri wate icumi z'umuryango ukaba wagera kuri zone nini, ndimo kukubwira za kilowati icumi. Kilowati icumi nawe urabyumva ni nyinshi cyane. Hari n'amatoroshi, ibikoresho byose birahari. Barabyishimira cyane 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 ko nyine urabyumva tuba turimo kubabwira ikintu ushyira iwawe ugatandukana no kongera kugira ikindi wongeramo. Ni izuba gusa, wavuze uti izuba reka ndishyira iwanjye ubundi rinkeshe ritume nkaraba neza, rituma abana banjye bakora etide neza, rindinde kuba nagira nakwandura indwara ziturutse ku gucana wenda buji udutadowa, hari amatara ya peteroli, ariko nanazigame amafaranga urayazigama. Babyakiriye neza cyane, kandi n'ubundi tukaba twizeye ko si gutya gusa bagumya kubyakira. Ikindi ni uko amaduka yacu ahantu henshi arahari mu turere twose, n'abaagenti babageraho babone ko ibintu bihendutse, promosiyo ihari. Nicyo twifuza kuko muri buri karere tuhafite abantu, icyo ni kimwe. Ureba iduka rikwegereye. Icya kabiri rero dufite nimero ihamagarwa, ni 2345. Urumva ntago bigoye, 2345. Ikintu cya mbere ni ukumenya yuko iyo ukora nyine urakora, kandi iyo ukora baragushaka. Kwamamaza ni ukwamamara, iyo wamamaye uramamaza, nta kindi kibiriho. Ni uko bisobanuye, urabanza ukamamara bivuze gukora cyane, wamara kwamamara ukamamaza. Iyo ni kondisiyo ivano mu Rwanda ikagera ku isi. Ariko ibyo hari ikindi kibigerekaho, hari ikinyabupfura no kubahiriza igihe. Ibyo nabyo ntago urabyumva, ibyo ni ibintu bijyana. Amamara wamamaza, ikinyabupfura ubahiriza igihe. Na kontra nyine ubwo